kugenderere, Imana ikwihishurire uyimenye, nkuko Paulo yabivuze abibwira Abefeso. Yaravuze ngo nyimara kumenya uko mwizera, nyimara kumenya uko musenga, nicyo gituma mbasengera buri munsi. Uko nsenze ndabasengera, mbingingira Imana buri gihe, kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo Data wa twese w'icyubahiro ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, kugira ngo muyimenye, mumenye ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, iziha twebwe abizeye. Hari ubwinshi bw'imbaraga rero z'Imana, hari ubwinshi bw'imbaraga zitamenywa, zitagaragara. Impamvu abantu bazikritika nuko ibyo zikora zitaba zabanje kwigaragaza ngo zize zimeze nk'umutingito, cyangwa se ngo zize ari umuriro waka, cyangwa se ngo zize zitera ubwoba. Ni imbaraga zikorera mu mitima y'abantu, kandi ni imbaraga zikorera mu kirere cy'abantu. Ni imbaraga zitwikira umuntu ukabona akora iby'imbaraga, ariko izi mbaraga zitagaragara. Paulo rero arahishurirwa, aravuga ngo Imana bakore ku maso mubashe gusobanukirwa ubwinshi bw'izi mbaraga. Arangije abaha icyo twita reference, cyangwa se abaha icyo kureberaho. Arababwira ngo ubwinshi bw'izi mbaraga zitagira akagero, izi mbaraga nizo Yesu yahagazemo ahamagara Lazaro wari umaze iminsi 4 mu gituro yarapfuye. Lazaro arazuka. Izi mbaraga zazuye Lazaro mu gituro, arasohoka bamuzima. Arongera avuga ngo kandi izi mbaraga n'iz'Imana yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, amaze iminsi 3 ari mu kazi ko gucungura abera. Imana yahagaze muri izi mbaraga izura Yesu Kristo. Izi mbaraga rero ni imbaraga ndenga kamere, ni imbaraga za kirimbuzi, ni imbaraga ariko abantu batabasha kumenya kuko zitaboneshwa amaso y'umubiri. Ni imbaraga z'umwuka, ni imbaraga zikomeye cyane. Ndimo ndakwinginga rero kubw'imbabazi z'Imana mu izina rya Yesu, ngo Imana ishobora byose, Imana nyiribihe, ikugenderere muri izi mbaraga, ikugenderere muri iki gicu cy'izi mbaraga. Ibitari bisobanutse ku buzima bwawe byabaye akamenyero, izi mbaraga zibikwamuriho mu izina rya Yesu. Izi mbaraga ni imbaraga zikomeye, ni imbaraga zifata inyanja itukura. Ubwo siyansi igaragaza ko umujyo w'aya mazi uhoraho udahinduka, izi mbaraga zayinjiramo inyanja igacikamo kabiri. Izi ni imbaraga zinjira mu nda y'ingumba abana b'abantu, cyangwa siyansi igaragaza yuko uyu muntu atazabyara. Izi mbaraga zamanukiriye uyu mubyeyi, zamutwikira agasama ndetse akabyara impanga. Izi ni imbaraga ndenga kamere zifata umuntu w'inamenyekana uri rodebare mu cyaro ahantu mu bihanamanga, zikamuhagurutsa zikamujyana mu murwa, zikamwinjiza ibwami, agasangirira n'umwami ku meza. Izi ni imbaraga zihindura amateka. Ni imbaraga zifata Dawidi wari umushumba uri mu ishyamba, zikamufata zikamuhindura umwami. Ni imbaraga Imana imanurira ku muntu hatabayeho inama y'umurenge, hatabayeho inama y'akagari, hatabayeho inama runaka y'umuryango. Izi mbaraga zikamanukira umuntu, ubuzima bwe bugahinduka, ndetse nta muntu n'umwe ubigizemo uruhare. Izi mbaraga zaramanutse zimanukira Yosuwa. Yosuwa ahagarara mu bushobozi bw'Imana, ahagarara mu cyubahiro cy'izi mbaraga, ahagarika isi. Isi niyongera kugenda, isi irahagarara. Izi ni imbaraga zari muri Yesu Kristo. Yesu ubwo yari arimo agenda ari mu ivugabutumwa, ahura n'umwana wa Timayo witwaga Baritimayo, wari waravutse ari impumyi. Yesu aramubwira ngo urashaka ko ngukorera iki? Umwana aramubwira ati ndashaka kureba. Yesu aramubwira ngo uhisemo neza, atoba kondo amukora ku maso arahumuka. Izi ni imbaraga zikomeye cyane zibasha gutuma umuntu wari impumyi abasha kubona. Izi ni imbaraga ziremereye, nizo nshaka kukubwira uzinjirane muri uyu mwaka wa 2026. Izi mbaraga uzambukane ibyakunaniye 2025,
Imana ibigushoboze 2026, ibyagutsinze 2025, Imana iguhe kubitsinda 2026, ibyo utigeze winjira wahora gurota ariko ukabura inzira ukabura aho winjira 2025, 2026 Uwiteka gukingurira umuryango winjire mu izina rya Yesu. Izi ni imbaraga Imana iha abantu bayo. Izi ni imbaraga winjiramo. Paulo yazinjiyemo asigara areba isi nk'ibambwe, nayo isi yamureba ikamureba nk'ubambwe. Izi ni imbaraga winjiramo ugakorera mu kirere gitandukanye n'ikirere cy'abantu bo mu isi. Niyo mpamvu Yesu yashusha nk'ubivugaho aravuga ngo mbasize mu isi mutarabisi. Iyo mwinjiye muri iki kirere cy'izi mbaraga, ubu usigaye uri mu isi ariko utari uw'isi. Ubu usigaye ureba iby'abisi batabona, usigara wumva iby'abisi batumva, usigara urimo utekereza iby'abisi badatekereza, kuko izi mbaraga zikorera mu kirere cyo hejuru cyane. Kuko izi mbaraga zirenze siyansi, izi mbaraga zirenze ubumenyi bw'isi, izi mbaraga zirenze imitekerereze y'umwana w'umuntu. Kuko imitekerereze y'umuntu, umuntu ashobora kukubwira ko inyanja idashobora gucikamo kabiri ngo bikunde kandi irimo itemba, ariko izi mbaraga iyo zimanutse amazi arahagarara, kubera ko izi mbaraga ziri overall, ziri hejuru, nizo zikontorora ibintu byose. Izi mbaraga ni ukuvuga ngo zigendera muri wowe. Izi mbaraga zikorera muri wowe. Izi mbaraga zikorera mu muntu mo imbere, ariko nyamara ntusobanukirwe ko zigukoreramo. Uzabibwirwa nuko waryamye ugasinzira, umubiri ugakomeza ugafunkisiyona. Izi mbaraga zitwikiriye umubiri wawe, zituma umubiri wawe igihe wasinziriye ubushishi butakuvogera ngo bwinjire mu mazuru. Izi mbaraga zikorera muri wowe ariko amaso yawe ntabibona. Ndetse n'iyo ubyutse ushobora kwirata imbaraga, ugashobora kwirata ububasha, ariko rimwe na rimwe iyo dukoresha izo nteruro turimo tuvuga imbaraga, tuvuga ububasha, tuvuga icyubahiro, tuba turimo tuvuga ariko dusa nkaho tuvuga ibintu bito cyane. Izi mbaraga ni imbaraga ndengakamere muvandimwe, inshuti yanjye. Imana ikwambika izi mbaraga, Imana ikugenderere kandi igusumbisha amahanga. Reka nkubwire ubushobozi bw'izi mbaraga, noneho niturangiza dusenge ubundi dutandukane. Ijambo ry'Imana ririmo rirambwira muri Yohana ibice byaho ni 5 ku murongo waho wa mbere ngo Yesu akiza umuntu umaze imyaka 38 amugaye. Imbaraga zari muri Yesu Kristo zageze kuri uyu muntu wari umaze imyaka 38 ntako atagize, ariko uyu muntu umunsi ubumwe Yesu ahageze uyu muntu aba muzima. Ndashaka kukubwira iki muvandimwe? Ntabwo ukeneye abantu benshi ngo baguhindurire ubuzima. Ukeneye umuntu umwe uhagaze mu mbaraga z'Imana. Ukeneye umuntu umwe urimo ugendera mu cyubahiro cy'Imana. Ukeneye umuntu umwe wavuganye n'Imana. Ukeneye umuntu umwe uje mu cyubahiro cy'isumba byose ku buzima bwawe kugira ngo aguhindurire amateka. Bibiliya iravuga ngo uyu muntu yaryamye imyaka 38. Mu yandi magambo yaryamye umwaka wa mbere agerageza nk'umuntu ko yabasha kugwa mu kidendezi igihe cyabaga kihindurije, birananirana. Agerageza umwaka wa kabiri amezi 12 arashira, agerageza kuba nawe yajya mu kidendezi ubwo marayika w'Imana yamanukaga, birananirana. Ni nk'uko nawe wagiye ugerageza gutera imbere bikanga, ukagenda ugerageza kugira ngo wikure mu bukene bikanga, ukagenda ugerageza kugira ngo wivuze iyo ndwara umaranye imyaka bikanga, ukagerageza kugira ngo wikureho uwo mutwaro umaranye igihe kinini bikanga. Ntukeneye abantu benshi, ukeneye Yesu Kristo mu buzima bwawe. Ukeneye imbaraga z'umwami wacu Yesu Kristo ngo zimanuke zicecekeshe ibyagombaga kugucecekesha. Amarira umaranye igihe kirekire arahagije. Ntukeneye abantu benshi bazira rimwe ngo baguhoze. Ukeneye umuntu umwe uje mu cyubahiro cy'Imana. Ukeneye umuntu umwe uje mu mbaraga z'Imana. Ukeneye umuntu umwe uje mu cyubahiro cy'Imana. Ukeneye umuntu umwe uza agacecekesha umusongo umaranye iminsi, kuko Bibiliya iratubwira ngo uyu muntu yaryamye imyaka 38 arwaye,
amugaye, afite umusonga w'ubuzima, afite umubabaro, umuntu utagenda, waryamiye imyaka 38 aryamiye itako, akarihindukiza akaryamira irindi, umwaka ugashira adahaguruka ngo agende, adahaguruka ngo yicare, yaryamye imyaka 38. Wumve neza uyu muntu uburyo yari ariho, wumve neza uburyo ki uyu muntu yahumuraga, wumve buryo ki niba uyu muntu yaramugaye atabasha kugenda akaba yararyamye imyaka 38. Si ikibazo cy'igihe, icy'ingenzi ni uko Yesu aza mu buzima bwawe. Si ikibazo cy'imyaka umaranye iminsi, si ikibazo cy'imyaka, ikibazo igihe waba ukimaranye icyo ari cyo cyose. Yesu nahagera ubuzima burahinduka, Yesu nahagera situwasiyo irahinduka, Yesu nahagera ibyananiranye birakunda. Kuko Bibiliya irambwira ngo Yesu amugezeho aramubwira ngo ese urashaka gukira? Undi atangira kumuha detaye, umwami aramubwira ngo ndagutegetse haguruka ugende. Uwaryamye imyaka 38 ahagurutswa n'ijambo ry'amasegonda. Nta mwanya munini Yesu yigeze amara aganira n'uyu muntu, wenda ngo abashe kumukandakanda, amukorere massage ahereye mu mano, ngo ndetse agere mu kurutirigongo, azamuke mu mataka amukandakanda, ngo narangiza mubwire ngo Imana iragukijije. Yahagaze mu bushobozi bw'izi mbaraga nkubwira, aramubwira ngo ndagutegetse haguruka ugende. Uwari umaze imyaka 38 ahaguruka aragenda. Si ikibazo cy'igihe waba umaranye icyo kibazo cyawe. Icyo ukeneye ni ijambo ry'umwami gusa. Icyo ukeneye nuko Yesu akureba gusa. Icyo ukeneye nuko Yesu akuvugaho gusa. Si ikibazo cy'iminsi waba umazurira, si ikibazo cy'iminsi waba ubona ko ujugunya umunezero cyangwa se ujugunya amahoro. Yesu aracyari ku ngoma, uko yakoraga kera na uyu munsi niko akora. Bibiliya irambwira ngo uyu muntu wari umaze imyaka 38, Yesu amugezeho aramubwira ngo ndagutegetse haguruka ugende. Izi mbaraga ni imbaraga zikiza, izi ni imbaraga zibohora, ni imbaraga zikorera igitangaza mu ruhame. Imana ishobora byose ikugenderere muvandimwe, iguhindurira ubuzima, kandi utabikesha abantu, utabikesha inshuti, utabikesha abavandimwe. Uwiteka Imana yagiriye neza Mefibosheti, imugirira neza papa we yarapfuye ndetse na sekuru yarapfuye, nta wundi muntu wamuciraga karurutega, ariko Uwiteka Imana aramwibuka. Yabonye amarira yarize, abona agahinda yari afite, Imana imwibuka ari Lodebar, imwibuka ari kwa Makirimwe na Miyeri. Imana iramugenderera, imukurayo, imujyana i Yerusalemu. Si ikibazo cy'iminsi waba uri munyuramo, iminsi y'amarira, uri muca mu gicu cy'umwijima, uri muca mu buzima bukomeye, uri muca mu buzima bukakaye, uri musa nkaho ubona uri mugenda ugonga inkuta. Ndashaka kukubwira ko Yesu ari muzima, uko yakoraga kera n'uyu munsi niko ari. Bibiliya imbwira iki? Irambwira ngo ukuboko kwe ni kwaheze ngo ananirwe gukiza, ndetse n'ugutwi k'Uwiteka ni kwapfuye ngo ananirwe kumva, ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu ngo niko kuyitera kubima amaso ikanga kukureba. Ndashaka kukubwira imbaraga z'Imana zikiza, ndashaka kukubwira imbaraga z'Imana zibohora, ndashaka kukubwira imbaraga z'Imana zihirika inkuta, aho utabonaga inzira ukahabona inzira. Ndashaka kukubwira imbaraga z'Imana zica inzira mu butayu, ndashaka kukubwira imbaraga z'Imana zishyiraho inzira aho utayibonaga. Ndashaka kukubwira ko Uwiteka Imana uko yakoraga kera n'uyu munsi niko akora. Imana ni ikugenderere kandi ikugirire neza mu izina rya Yesu. Shalom, shalom.